gitondo cy'itariki ya 16 Gushyingo akaba ari mu 1953 turi mu karere ka Karongi n'umurenge wa Murundi mu kagari ka Bukiro. Kumva inkuru nziza mu muryango wa Gahunda Tarsisi na Kankindire Ukadi akaba ari mu muryango w'abana 8 twibarutse umwana w'umuhungu. Uyu mwana akaba ari Kayiranga Prudent akaba waje kuba umuhererezi muri uyu muryango wa Gahunda. Icyo gihe ababyeyi bavuza impundu, imbyeyi ziravumera, abagabo nabo bivuga imyato kubw'iyi ntwari yavutse muri uyu muryango. Jewe nitwa Rutayigamba Gerard, nkaba mvukana na nyakwigendera Kayiranga Prudent. Prudent Kayiranga ni mwene Gahunda Tarsisi na mama Kankindi Leokadiya. Kayiranga Prudent ubwo ni mwene Gahunda wa Mishako wa Ngabonzima wa Muhire wa Mherume wa Nkoma. Akaba rero bucura w'ababyeyi, niwe mwana muto wa nyuma wa Gahunda. Kayiranga Prudent izina rukomeze kumva mu matwi yawe inshuro nyinshi kuri uyu munsi warone muri iki cyegeranyo cyacu. Mu mabyiruka ye akaba yarakuze afite igikundiro ku Mana ndetse n'abantu, nubwo mu gihe cye byari bihe bigoye, ubwo igihugu cyari kibiye mu bihe by'ivangura yaba mu mashuri ndetse no mu buryo bwose, akaba yarahanganye n'ibihe by'ubukunzi bitigeze bimworohera. Yize mu ishuri ry'ahantu hitwa mu Gitanga, nyine aho twari dutuye umwaka wa mbere. Ayandi mashuri yayize matoya ahantu hitwa kuri Ngoma. Arangije kuri Ngoma icyo gihe yaratsinze, byari binagoye kubona umwana w'umututsi kuri icyo gihe yaratsindaga. Ku Gisenyi mu ishuri Inyemeramihigo yahize imyaka 3. Ahavuye bamwohereje i Nyamasheke. Ibyabaye i Nyamasheke muri 73 uko yavuye sinkuzi, ariko yahavuye ahunga. Itwa Havugimana Emmanuel, munatangiye yisumbuye muri 68, muri 71 njya kwiga section mu kibi cyitwaga Institut Saint-Cyprien, ubu yitwa Groupe Scolaire Saint Joseph i Nyamasheke. Aho rero niho nahuriye na nyakwigendera Kayiranga Prudent, ari imbere yanjye umwaka umwe. Nahageze mu kwezi kwa 9 muri 71, atangiye icyo bitaga 5e normal, nanje gutangira 4e normal. Yari imbere yanjye umwaka umwe, yaravuye muri tronc commun Inyemeramihigo, College Inyemeramihigo ku Gisenyi. Na amateka maremare twavuga, yafata igihe kirekire, ariko twatangiye umwaka w'amashuri mu kwezi kwa 9 nk'uko bisanzwe, ariko abaza muri 4e normal baratinda cyane. Abarangije tronc commun ugenda ntangiye wa 5, watangiye wa 6. Noneho abaza mu wa 4 barangije tronc commun baratinda cyane, biratuyobera. Mu by'ukuri ikintu cyari cyabaye icyo gihe, barimo bajonjora. Hari haje umwuka mubi mu mashuri, barimo bajonjora abanyeshuri b'abatutsi badashaka ko bakomeza mu mashuri. Benshi bahise bagarukira aho ngaho. Uwo mwaka abantu bagiye muri section nimbarwa. Nuko abana baje Nyamasheke tariki 20 z'ukwezi kwa 11 muri 72, tumaze amezi 2 twiga. Prudent arambwira ati ababyeyi banjye bambwiye ko dukomoka ku Gikongoro, none nagira ngo umfashe ujye ko hanyereka. Ati bambwiye ko hari umugabo witwa Kimbirima Anastase ufite masenge, ati uzajye kunyereka kwa Kimbirima. Kimbirima ndamuzi. Kimbirima rero yari umukarani wa paruwasi Cyanika, abanyagikongoro bose bari bamuzi. Amakarita y'abatisimu yacu niyo wayandikagaho ibya biri nyine, abantu bose bari bamuzi. Prudent turagenda, ubwo hari kwa 6 ndagenda mugeza kwa Kimbirima tariki 25 z'ukwezi kwa 2 muri 73. Twavuye Nyamasheke, twakoranye urugendo rw'amaguru kuva Nyamasheke. Ya bisi navuga ntabwo yaje. Turagenda tugera ahantu bitwa mu Mugonero kuri eglise y'Abadventiste baho.
niho twagiye gucumbika. Abaturage batubonye bati dore Nyenzi, muravahe murajyahe, batumerera nabi cyane. Ariko turabaga tugiye hefa mu birambo, umuzi mu birambo ibintu byabaye, ibintu byabyaye mu birambo. Baravuga rero abanyeshuri b'Inyanza bari bahaciye birukana abakobwa, birukana abahungu mu kigo cy'abakobwa n'abahungu b'abatutsi bose. Amasituta 6 yavuye Inyanza agenda yirukana za Gitwe, za Kirinda, za Birambo, arakomeza za Rubengera, arakomeza kugera ku Kibuye. Twari twahuriye ku Kibuye n'ayo masituta. Tuva mu birambo turagenda no mu Nganzo, nigewe na Prudent. Tubonetse asubira iwabo imisi irangiye, nuko turagenda tujya mu Nganzo. Ni nk'Imana yamwibesherejeho aca ku Gisenyi. Ngo ageze ku Gisenyi nabwo ko yahanyuze ngo abasirikare bari bagiye kumurasa, niko yambwiye. Ageze muri Kongo, cyakora abanyarwanda bahari ngo baramwakiriye. Nabwo ko bahamunyujije akagera i Bukavu, agahita Uvira akagera i Bujumbura. Cyakora i Bujumbura aho yagiye asanga abavandimwe be, ntiyahise abona muri uwo mwanya. Nyuma aza kwiga mu mashuri Gitega, aho yagiye kwiga. Aho arangije ni naho yakoze, yabaye umuprofeseri imyaka ngira ngo nk'3 cyangwa 4 bityo. Nyuma nabwo ibyo yaciyemo hari abo ngo bakoranye, ngira ngo nibo batanga ubuhamya bwabyo. Icyo gihe araje aratubwira ati ndagiye, ndetse ugiye kandi ati ngiye Kinshasa. Kayiranga Prudent akaba ari umugabo wavugaga yitonze, ariko nanone akanga akarenge ndetse n'agasuzuguro ku rwego ashobora kuba yakiyambura bimwe mu byari bimufitiye umumaro, ariko akarengera uburenganzira bwe ndetse n'ubw'abandi. Tugeze i Burundi rero, Prudent yagize Imana ahita abona akazi vuba, ahita abona ishuri vuba, ajya kwiga muri École Normale des Garçons y'Igitega. Ariga ararangiza, arangije bahita bamuha akazi aho ngaho. Yarangije muri 76. Hanyuma nza kujya gusura Prudent nk'umuntu nyine w'inshuti yanjye twiganye, yigisha muri NG. Ndagenda mubwira nshare yewe nabuze ishuri, maze imyaka 4 yose ndaha ntiga. Ubwo mbese urumva ko nari mfite 4 années d'études secondaires ici, imyaka 4 yisumbuye. Prudent rero ubwo yakomeje kwigisha Igitega. Yigishije Igitega igihe kirekire, kuko yahigishije kugeza muri 87. Muri 87 rero ku munsi mukuru w'ubwigenge, imyaka 25 yari ishize Uburundi bubonye ubwigenge, habaye umunsi mukuru hose mu Rwanda. Mu Rwanda no mu Burundi wari umunsi mukuru ukomeye. Ahubwo ndibuka ko mu Rwanda ho hari haje icyo gihe n'Umwami Prudent yari yaje muri uwo munsi mukuru wa anniversaire y'ubire y'imyaka 25. Nibwo rero Prudent icyo gihe habaye ibirori n'Igitega. Ibirori birangiye mu munsi mukuru, Prudent ari umugabo w'intwari cyane, uvuga makeya, utuje, ariko wanga agasuzuguro, ufite ishema rwose. Ari umugabo wihagazeho mu bitekerezo bye. Buriya rero hari abantu b'Abarundi badusuzuguraga bikomeye cyane. Directeur w'ikigo Prudent yigishagaho, aho bari muri reception bavuye mu birori, aramwitegereza ukuntu Prudent yambaye neza nk'umuntu muri mu birori, yishimye nk'abandi, barimo baranywa byeri. Nuko baramubaza ati ariko Prudent ko mbona banezerewe cyane, mbe nkaho niki wibuka iki iyi tariki, kwibuka iki? Twebwe abantu ko twibuka ntayo yo kwikukira ko igihugu cyacu cyabonye ubwigenge, we wibuka iki? Ko muri impunzi mutagira igihugu, wowe ngaho. Ubwo rero n'akayoga kari kamaze kugeramo, byarangiye bafatanye mu mashati na directeur. Bafatana mu mashati, abantu babajya hagati. Ariko Prudent ntabwo yabyihanganiye kubera agasuzuguro uwo mugabo. Yamuburaga aho ngaho mu ruhame, ubona ko ari umuntu mbese umunyarwanda nta jambo yari afite, nta kintu, umuntu w'impunzi udafite adresse. Numva nibyo byateraga n'abantu uburakari, ukumva icyo wakora cyose sinzi wakora uko ushoboye kose nawe ugasubira mu gihugu cyawe. Nibwo rero Prudent
amaze gukubita diregiteri yitwaga Elize, amaze gukubita Elize Prudent ariruka arahunga, ariko baza kumushakisha baramufata baramufunga. Abanyarwanda b'Igitega bishyira hamwe bajya kureba umuyobozi wa polisi baramuganiriza bamusabira imbabazi, nuko Prudent rero aramufungura, ariko amufungura mu bintu by'amayeri. Prudent aragenda. Yewe nuko nabyandika kuri Facebook ejo bundi, Prudent nta masaha 24 yamaze mu Burundi, ahise afata passport vuba, tike y'indege, nguwo umugabo ni Kinshasa. Ndabaramutsa mwese, amahoro y'Imana. Muri iki gihe cy'umubabaro duhuriyemo twese, nashaka kwifatikanya namwe kugira ndababwire muhumure, duhumure nk'abantu b'Imana. Turizera ko tuzosubira kumubona. Nigeze bagira ibihe yabaye mu Burundi, inshuti n'abagenzi, abavandimwe yahakuye. Nico kintu gikuru cyane ndamwibukirako. Mubandanye mukomera, Imana ibane namwe mwese, ibane natwe twese, twizera kuzosubira kumubona. Murakoze cyane. Umwana arazabwira mama wiwe ati Prudent yageze iwanjye, iwacu barahingishaga bakigira inzoga. Aramuhamagara amusomya ku nzoga, ati maze ugende uragirane neza n'abandi bana. Undi ati bari baragiye ihene, baragiye inyana, hashize umwanya ihene zabo barazirukana, azitera amabuye arazirukana. Noneho uwo mugabo araza aza kubwira mama ati Prudent ibyankoreye nta muhenda heza. Ubwo ngubwo inyana ziba ziratashye, arazicyura. Abonye wa mugabo avuze ko yateye ihene z'amabuye, ati nawe nagutera. Ibyo byaradushekeje cyane. Ati nawe nagutera. Nuko noneho ndagenda mwegera, ndamuhamagara, ndamushuka ngo tujye hirya, uwo mugabo tubone uko ataha. Kandi koko yari kuyamutera, kuko yarakubagana. Ubwo bukwaganyi bwaje kuva mu bwitonzi. Hanyuma mwese murazi Prudent, muramuzi, ari hano i Kigali, abari hano ntibaruzi ko avuga. Yaravugaga ariko akavuga abanje gutekereza. Tonton Prudent namumenye i Kinshasa, ngishakayo. Umugabo wanjye yarambwiraga atari ko atuzi ko ufite mwene wanyu hano ukora kwa Gahiga. Numva sinzi, siyiteho cyane, ariko aza kumbwira atari ko nyamara ati tuzamushake kuko nzi ko ari mwene wanyu wa hafi. Usibye ko nyuma yaho hari n'abandi bavandimwe, hari undi muvandimwe wamubwiyeho. Nuko dushaka Prudent, turahura, turaganira, arishima cyane. Uhera uwo munsi akajya dusura, akajya aza mu rugo, ambera umuvandimwe, ambera umubyeyi, ambera inshuti y'umuryango, kubera yuko yahise aba n'inshuti ya twese mu rugo. Tonton Prudent yaritondaga, nkabona aritonda cyane. Tukamusanga ku kazi tugasanga aritonda, tukabona n'umuntu abantu bubaha ku kazi. Numva biranshimishije. Nyuma yaje gushaka, ashakana na Jackie nawe twari tuziranye mu bundi buryo. Twari tumuzi ari umukobwa ukunda guseka w'umutima mwiza. Nuko dutaha ubukwe, turishima, barabyara, turishima, dutaha mu Rwanda, dukomeza kubana hafi, turishima ko umuryango wakomeje kwaguka. Tonton Prudent twarabanye
biragoye cyane, ari mu muryango, ari mu kazi, yangiraga inama cyane ku kazi, ku bintu bijyanye n'amategeko, for free, ntacyo mwishyuye, nubwo byageze aho wenda bikaba akazi igihe gito. Biragoye cyane kumuvuga, nkatekereza ko atagihari, ariko Imana inshoboze mutangire ubuhamya kuko arabufite. Tonto yari umuntu ukunda gushima, uzi no gushima cyane. Amaze kugera muri Canada yaraduhamagaye aratubwira ati nagezeyo n'umuryango, turishima, ati reka nguhe na Jackie muvugane, aramuduha turavugana, turishima dushima Imana. Ariko icyantangaje ni uko mu rugendo rwabo rwo kujya hariya abantu narinzi yabantumyeho, yarambwiye tuzabashimire cyane, ati bangiriye neza, ambwira ibintu bya kera ngo muzehe papa yigeze kumukorera, ati nongeye kumushima. Ambwira mama Lorene ngo ibintu yagendaga amufasha cyane mu gihe yari ategereje gusanga umuryango, tuzamumbwira ko namushimiye cyane. Nibaza izo detaye zose, ntabwo bisanzwe ko abantu bibuka utudetaye nk'utwo dutoya cyane ku bantu batari kumwe. Twaje kujya tuvugana bitari kenshi, ariko mu kwezi kwa karindwi mama amaze gutaha mbona nyoherereje message, ntiyampamagara, mbona message idashyushye, nibaza se tonto ni amahoro, ariko sinabonye umwanya wo kubitekerezaho. Nuko mu gihe gishize, hashize nk'ukwezi, mbona nyohereje message ati tuzavugane, nza kumuhamagara. Yarambwiye ngo haye saa 8 z'ijoro, ariko twaraganiriye hafi kugera mu gitondo. Ambwira ukuntu yari arwaye, ambwira ukuntu mu gihe mama ataha nawe yari arembye cyane, ati nari ngiye kujyana na mushiki wanjye ariko Imana iramfasha, turasengana tumwemerera ko tuzajya tumusengera. Mu rugo twakomeje kumusengera pe, turamusengera tukumva dufite icyizere nubwo twabonaga arwaye koko ababaye. Ariko icyantangaje, umunsi ataha saa 9 z'amanywa hano iwacu, hano aho dutuye, naramuhamagaye aranyitaba, turaganira cyane, mubaza uburwayi bwo ameze, arambwira ati imiti bamuhaye iriho irankiza, ati nsigaje ibinini 2 nimbirangiza nzaba nkize. Ntabwo se tonto ibinini 2 uzaba ukize? Ati yego icyo nzaba ejo n'ejo bundi, ati nzaba nkize. Ariko akabivuga afite icyizere cyane. Yewe nkavuga nti ibyo ari byo byose ubwo ndayorohewe, reka mugire inama y'uburyo yajya kwa muganga agakora follow up bagakomerezaho kugira ngo azakire, kuko numvaga nkanjye ntabwo umuntu yambaye ngo asigaje ibinini 2, numva n'ukuntu avuga nta mwuka uhagije afite, numva cyemera. Ati nzabana, ati nk'umuntu, ati nako ndabyizeye mu minsi 2 nzaba nakize. Agaseka cyane, ariko numva namubwira nti rekeraho guseka kuko numvaga umwuka utaza. Ndangije ubwo nkajyaho nkamugira inama y'ukuntu agiye kwitwara, ukuntu agiye guhamagara abaganga, ko agomba kubwira Jackie bagahita bakora rendez-vous ako kanya tukimara kuvugana, kugira ngo umuganga ashobore kongera kumukurikirana akomereza aho yari ageze adasubira inyuma. Byose akabinyemerera ati nibyo. Tuganira iby'Imana byinshi, iby'Imana ikora turayishima, tuganira kubabarira, arabyemera arabyumva, tuganira kubabarira abashobora kuba baragiye bamubabaza mu buzima, arabyemera arabyumva cyane. Nuko twumvikana ko tuzongera kuvugana nyuma y'iminsi 2, nari kumuhamagara kugira ngo menye niba koko yabonye rendez-vous yo gusubira kwa muganga.
uwo mugoroba mbere umugoroba mubi. Umugoroba mubi, ijoro ribi ryo ku itariki ya 10 z'ukwezi kwa 10 2022. Twumva inkuru y'incamugongo ko Kayiranga Prudent amaze gutabaruka. Inshuti n'umuryango, abamuzi n'abamwumvaga twese, imitima yacu inanirwa kubyakira. Hari saa 4 z'ijoro, hari document twari twandika n'umwana tugomba guhita tuyohereza kuko yari ifite deadline. Mbona telefone ya Tom turampamagaye, ndavuga nti kuri yabuze ibitotsi kuko hariya muri Canada buba bwije icyo gihe cyane kubera kubabara. Umwana arambwira ati iyo telefone guhamagaye buretse gatoya twohereza ibintu, hasigaye iminota 2 nuko turabyohereza. Nyuma y'iminota 5 mfashe telefone ngo muhamagare, mbona message Jack ambwira ngo yagiye mutonto Prudent ngo maze kugenda, maze kwitaba Imana. Umugoroba mbere mubi numvise nkubiswe n'inkuba, narababaye pe, nabaye shoke cyane kuko nari mfite kwizera ukundi kuri opoze neza, gutandukanye neza n'ibyabaye. N'umburu mu rugo zavugaga n'iki, umugabo akambwira ati ihangane, Prudent yari imfura urabizi, Prudent yarazi Imana, Prudent agiye yiteguye buriya, ati kuba yakubwiraga kuri yo yumvaga ko nyine ashobora gutaha, ati nuko Imana ivuga, ati rero ihangane. Nagomba kongera kwisubizamo imbaraga nyinshi cyane kugira ngo nshobore guhamagara. Imana iranshoboza ndahamagara, nubwo byari bikiba muri make. Jack yaravuye kwa muganga mukiva ku bitaro, ariko ngira amahirwe nibaza ukuntu ameze naho hari numva ari hamwe n'umuvandimwe umudamu uvuga Ikinyarwanda ngo baturanye, yahise atabaza. Uwo mudamu Imana imuha umugisha cyane kuko nibaza ukuntu bigenze n'ukuntu bagendekeye kuko nabo bari batunguwe. Numvise ko hari umuntu bashojejwe n'imbaraga, ndamubaza neza hari abandi banyarwanda bari aho badufasha, ati barahari. Ndagusanga harimo umuntu w'inshuti yacu ndetse wari waje n'amafaranga mu kiraro cya mama. Nuko icyo navuga mbese muri make ni uko yansezeyeho. Hari n'abimbwira ariko njyewe nkumva ko ari gukira mu mubiri, ariko n'ubu yaruhutse. Ndashima Imana ko ari umugambi w'Imana, ndashima Imana ko yari yabyumvise kandi yari yamuhaye opportunity yo kuganira ku kintu nk'icyo cyo kubabarira no kwiyeza. Ndashima Imana ko ikomeje gushyigikira Jack. Imana irirongera, yambwiye ko kumva ko afite umuvandimwe muri ayo masaha ushobora kumuba hafi, nabyo nibyo tugomba gushimira Imana. Ntabwo dushoboye kubana n'umuryango ngo tuhabe neza, ariko mu bitekerezo turi kumwe, mu masengesho turi kumwe. Ababyeyi barimo baragenda, ariko icyo navuga duharanira ijuru, tugerageze gukiranuka, tugerageze gukorera Imana kugira ngo tuzabasangeyo. Tonto Prudent, Imana imwakire, umuryango Imana iwukomeze, abana turabasengera ngo Imana ikomeze ibane namwe, kandi yabahaye papa w'inyangamugayo izabafashe kugira ngo mukomerezeho. Bana muri nyangamugayo, bana mumenye Imana, maze mu kwerekeza ku musozi w'iki cyegeranyo, reka dukurikire ubutumwa bugiye butandukanye ku bagize umuryango, inshuti n'abavandimwe basezera kuri Prudent. Nitwa Kayiranga Kwizeraneri, nkaba ndi imfura ya Kayiranga Prudent. Turi abana 4, abakobwa 2, abahungu 2. Abakobwa nitwe imfura. Ikintu navuga kuri papa,
yari umupapa mwiza, yari umupapa ukunda abantu, yari umupapa narigera mbona arakara cyangwa yifuriza ikibi umuntu. Yari so hard working and the kindest person I have ever met, as in ibyo ndabizi n'abandi barabizi. Ikindi navuga nuko as it's a shock to all of us, numva twese twakwihangana, ntibyoroshe, especially to the family, abari hafi natwe, my brothers, my sister nanje, but kuba turi kumwe namwe mudu bashe mu mugongo muri kumwe natwe iby'agaciro. Papa yaragwaye ariko bitari igihe kinini, and nk'iminsi ya nyuma, like last week, mbere yuko yitaba Imana yavugishije abantu benshi, umuryango, inshuti. It's as if yumvaga yuko maybe biri bube, so nico kintu nibuka ko he talked to almost everyone in the family. Nshobora kuba ntari mu bantu bavugaye nawe bwa nyuma, hari abavugaye nawe nk'iri joro apfa yitaba Imana uwo munsi, ariko twavugana ikintu numva twavugaye nuko yambwiye ngo he was okay, he was getting better, as in ubwo yumvaga ari ku improvinga. Niyo mpamvu twese byadutunguye, we yumvaga ko ari koroherwa. Nicyo kintu cya nyuma twavuganye. Murage numva papa nsigiye ni ugucaringa, as in tugakundana nk'umuryango, tukubahana, tukaba hafi na hafi mu byiza mu bibi, because nawe yarabikoze, nuko yari ameze kuri twe. Yabaga hafi mu bibazo, mu byiza, ahantu hose yabaga hari kuhelpinga buri muntu wese. So uwo ni umurage yadusige, and no gukundana as a family n'abandi bose, tukakundana tukubahana. Nashakanye na Tasana Mukarwema, mushiki wa Prudent. Prudent twaboneye muri 1955, turabana imbere umwana bwiza, nyuma ndahunga muri 1959 Gikongo, Gikongo Ibiganiro, Ibiganiro ndaruka Bugande. Prudent akajya adusuhuza, akadusuhuza mu Kinyarwanda. Hanyuma n'ejo bundi yambwiye ngo yitaba Imana mwashyiye mu bayo n'umwuka udashira. Nitwa Gahunde Rafiki Remi. Papa Prudent rero igihe cyarageze tugira na n'umubano udasanzwe, tubana mu nzu turi babiri, tuzahora twibuka ko wari intwari y'umuryango. Hello, my name is Keza, and my relation with Tonton Prudent was that he was my great uncle. Something I'll miss about him is when he would come here and sleep over, and we would have very nice discussions with him and my mom. My name is Kira, and I was related to Tonton Prudent because he was my grand uncle. And what I miss about him is that every time he would come to visit us, he would live with us, and he would bring me sweets and gifts, and we would also talk a lot and enjoy and have fun. And what I will miss about him is I will miss every time he'd give me advice or talk to me about what I want to become when I grow up. And yeah, I will miss him a lot. Nitwa mugisha Kiva. Uyu munsi twagize ibyago, tonto wajyaga utuzanira abambombo n'amabiswi yitabye Imana. Twizeye ko tuzamubona mu ijuru. Ambasengere, Umwami Yesu turaguhimbaje, urinde tonto Prudent, uzamugeze mu ijuru amahoro, uturinde natwe tutuzapfe mu izina rya Yesu, amen. Kuba tuvukana, it's hard. It's so hard right now. Ariko nabwira
kuba strong and we will make it. Ku muryango muri rusange as family yose, nkuko nabivuze, dukundane, twubahane, dufatanye muri byose. And thanks kuba muri kumwe natwe muri bino biho bigoye. Mudahari sinzi uko byaba bimeze, sinzi uko twabyifatamo. Uncle Prudent ni uncle wanjye, ni marume yavaga ndimwe na mama. Uyu munsi ntabwo byoroshye kuvuga kuri Uncle Prudent, ariko reka muvugeho bikeya mu bintu mwibukiraho. Uncle Prudent yari umuntu witondaga cyane. Mu kwitonda kwe uwamubazaga ikintu akagusubiza ari ikintu amaze gutekerezaho cyane, ku buryo twamugishaga inama ku bintu byinshi, kandi akakugira inama yamaze kuyitekerezaho. Ni umuntu witondaga agasubiza atuje. Ni ukuri twaramukundaga nk'umuryango. Mu by'ukuri tubabajwe n'urupfu rwe, ariko twizeye neza yuko kubw'ineza n'urukundo yagiraga ingororano zari mu ijuru. Twizeye neza tudashidikanya yuko urukundo yadutoje n'ineza yadutoje tuzakomeza natwe kubiha abasizi umuryango we. Turamukunda kandi n'umuryango we turawukunda. Twizeye ko tuzakomeza kubana neza. Murakoze. Ubutumwa naha umuryango wa Prudent ni ubutumwa bwo kwihangana, ni ubutumwa bwo kubyakira, ubutumwa bwo kutiheba, ubutumwa bwo kugendera mu murongo we, kuko ari umugabo w'intangarugero. Abana be banyumva rwose bamenye yuko bagomba kwitwara neza, ntibazamukoze isoni. Yari umugabo ufite ishema. Abana be banyumva rwose muzakurikize inama yabahaga, mugendere mu nzira ze, kwa kundi tuvuga tuti muzuse ikivi yatangiye atabashije gusoza, ariko yarabareze. Imana ikomeze bajye imbere, mwihangane. Twese nanjye ubu nicaye aha ngaha, iyi si ntabwo ari iyacu, twese turi mu rugendo, kandi twizeye yuko Imana yamwakiriye, natwe aho izaduhamagarira tuzagenda tukabana nawe ubuziraherezo. Ubutumwa mwana agenera umuryango wa Prudent, ubwo ni ukuvuga ngo ni Madamu Deborah n'abana be 4. Ubutumwa mbafitiye ni ukureba uko Prudent yabayeho, bagakomeza kubaho nk'uko yabayeho. Ni ukubaho mu mahoro, mu rukundo, mu kwihanganirana no guhorana umurava w'iterambere. Bana b'umuryango wa Prudent, murabane neza, ntimuzasuzugurane, murubaka umuryango nk'uko Prudent yubatse umuryango. Mwifurije icyicaro cyiza cy'aho Imana yamugeneye. Musabiye ku Mana ngo imwakire. Tugana ku musozo w'iki cyegeranyo cyacu, reka tubabwire ko umuhango wo gusezeraho bwa nyuma Kayiranga Prudent wabereye mu gihugu cya Canada, bikwabaye ku itariki ya 21 z'ukwezi kwa 10 mu 2022. Bikaba byari mu masaha ya saa 4 z'ijoro ku masaha ya hano i Kigali. Imana imuhe ridashira. Ndashimira umuryango wa Prudent wose. Umuryango wa Prudent ugizwe n'abo bavukana, n'abana bavukana, n'abana babo bavukana. Ni ukuvuga ngo abishwa be ari nabo bishyize hamwe n'umuryango mugari wacu
ari nabo bishyize hamwe kugira ngo dushobore kumwibuka mu Rwanda nubwo yitabiye Imana muri Canada kandi akaba ashyingurwa muri Canada, ariko umuryango mugari we n'abishywa be bose n'abana be twishyize hamwe twiyemeza ko dukwiriye kumwibuka, tuzahora tumwibuka. So ndagira ngo nshimire buri muntu wese wagize uruhare muri ibi bintu, buri muntu wese witanze, benshi bitanze mu nzego nyinshi cyane, nubwo mu by'ukuri byinshi bisa naho byakorewe hano, n'umuryango w'uri Canada bagiye badufasha batworohereza. So umuntu wa mbere mbaje gushimira ni umudamu we, wiyekomeje kwihangana kuko tumuri kure twese, n'abana bari kumwe babiri, uwo ni David na Samuel, turabihanganishije cyane. Twihanganishije umwana ukiri muri Kenya, Divine, tumushima ku butwari bwe. Tukaba dushimira rero n'umuryango wose, twishimiye ko Neri imfura ye ashoboye kuba ari hano kugira ngo tumwibuke, ariko mu rwego rugari nishimiye abantu bose bagerageje kumpamagara bambaza amakuru, kunyihanganisha, kuko Prudent ubundi igihe cyose yabaga ari mu Rwanda yabanaga nanjye hano mu rugo. Ni ukuvuga ngo dufitanye amateka menshi cyane kandi na benshi barabizi, ariko nagira ngo nshime ku kuntu buri muntu wese yagerageje kumpoza, kunshyigikira, ari mu rwego rw'ibifatika, ari mu rwego rw'amasengesho, ari mu rwego rw'ibitekerezo byiza, ari no kwibukanya souvenir nziza cyane. Ndashima abavandimwe benshi cyane bamuzi kandi bahagurutse. Numva ari ibyo, hari imiryango myinshi cyane yadufashije kandi n'ubu iyi saha yakomeje kutuba iruhande kandi nzi neza ko izatuba iruhande. So ndashima umuryango wa Yohani, ndashima umuryango wa Gakire, ndashima umuryango wa Birinda, ndashima umuryango wa Gerard Rutayigamba mukuru we, mwifuriza no kuba yakwihangana. Turi kumwe nawe, turi kumwe n'ubwo muri umuntu wagiye asize abana inyuma, asize umuryango inyuma, kandi intego y'umuryango tuzayikomeza.